no bo mere ya byose no gushima imana uburyo mukino urangiye nibaza ko umupira w'amaguru harimo gutsinda gutsindwa kunganya gusa mu mupira w'amaguru ikintu kibabaje nibi mubona gutsindwa igitego ku munota wa nyuma icyo kibabaza cyane ariko muri rusange ni football nibaza ko byagenze neza nibaza ko tutabona carton rouge ntabwo byari kuba facile kuri equipe adverse na football switching abyo ni ikibazo ntabwo habayeho anticipation entre kuba defenseri bacu kugerageza kumva course ya passide niyo mpamvu ubu ntaho habayeho iyo manke ya marquage adutsinda igitego mbo nibaza ko imisifurire arbitre ne metre diterre ahubwo nibaza ko ni nayo mpamvu namwe muba muri aha ni nayo mpamvu kamera ziba zihari ubwo na komiseri w'abahari twe ntacyo twamujijaho ubwo komisiyo yamushiye yamuhaye match nigomba kumujija njye ntacyo namujijaho ibyo yanyeretse ubwo nibwo bushobozi bwe cyangwa nibaza ko nta kindi narenza nibaza ko ayo ni amamirimiri y'abantu kuko mwese fazari ntitwayitsinze kandi abo bayobozi nibo bari bahari nibaza ko ni amamirimiri y'abantu njye nibaza ko ntabwo mbizi nibaza ko kudutsinda kwa APR ni nk'uko n'indi ekipe yose yadutsinda cyangwa ni nk'uko natwe twatsinda buri ekipe y'indi yari yose fazere twatsinze APR kandi abo bayobozi bavuga bari bahari nibaza ko rero ibyacu byo mu Rwanda byo rimwe na rimwe hari uburyo tuba tugomba kubyumva n'uburyo tutabiha agaciro defo ayo mamirimiri yabayeho akagera ku bakinnyi dutegura match birumvikana agomba kubafekta uretse nabo natwe ubwacu iyo wumvishe ikintu nk'icyo ngicyo kigihuha nawe kuri personality yawe uba ufite nibaza ko nawe hari ingaruka kikugiraho so nibaza ko rimwe na rimwe abantu babivuga rimwe na rimwe hari igihe byangiza personality zacu cyangwa z'abakinnyi cyangwa z'abayobozi defo nk'iyo dutsinda nk'uwabivuze nawe byari ku ari mutangazamakuru yabivuze tugatsinda nawe nibaza ko byari kumugira ikibazo ariko nimba yabivuze bikaba namwe situation ya match mwayirebaga nibaza ko nta kintu namwe mumaze mu mupira igihe kinini hari ibyo mamwe mwamubona mutavuga ngo ni abatoza cyangwa ni abakinnyi nibaza ko mwamubona